kuri gahunda y'uyu munsi ba nyakubahwa badepite, hariho kugezwaho raporo ebyiri za komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano zikurikira. Raporo ku ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 13 TER akarongo 2014 ryo kuwa 21 z'ukwezi kwa gatanu 2014 ryerekeye impunzi, na raporo ku ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 41 akarongo 2015 ryo kuwa 29 z'ukwezi kwa munani 2015 rigena imicungire y'ibiza. Mbere y'uko dutangira gusuzuma ingingo ziri kuri gahunda, ndagira ngo nshingiye ku ngingo y'ijana 58 y'itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite, mbaze niba nta mudepite ufite ikibazo yagejejweho n'abaturage kugira ngo tumuhe umwanya kigeze ku nteko rusange. Ndabona ntawe. Ndagira ngo rero duhere ku ngingo yo kugezwaho raporo kwishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero ya 13 TER akarongo 2014 ryo kuwa 21 z'ukwezi kwa gatanu 2014 yerekeye impunzi. Duhe umwanya perezida wa komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano atugezeho raporo ya komisiyo. Ijambo ni iryanyu nyakubahwa perezida wa komisiyo. Ndabashimiye nyakubahwa visi perezida w'inteko tw'abadepite uyoboye inama kuba muduhaye umwanya kugira ngo tubagezeho raporo ya komisiyo ku ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 13 TER 2014 ryo kuwa 21 ukwezi kwa gatanu 2014 ryerekeye impunzi n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba u Rwanda rwiyemeje kubijyana no kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu. Nyakubahwa visi perezida uyoboye inama, nyakubahwa visi perezida, banyakubahwa badepite, mu nshingano za komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano hakurikijwe itegeko ngenga nimero 006/2018 OL ryo kuwa 8 z'ukwa 9 2018 rigena imikorere y'umutwe w'abadepite mu ngingo ya 56 agace ka 4 N na R harimo gukurikirana ibijyanye n'ibibazo byerekeye impunzi n'ibijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko arebana n'inshingano zayo. Ni muri urwo rwego ku itariki ya 18 ukwezi kwa gatatu 2021 komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano yagiranye ikiganiro na minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi mu rwego rwo kumenya ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ryavuzwe haruguru. Nyakubahwa visi perezida w'umutwe w'abadepite uyoboye inama, nyakubahwa visi perezida, banyakubahwa abadepite, mu kuganira na nyakubahwa minisitiri hibanzwe kuri ibi bikurikira. Ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 13 TER bari 2014 ryo ku wa 21 kwa gatanu 2014 ryerekeye impunzi, bibanze twashatse kumenya niba itegeko ryerekeye impunzi ryarageze ku ntego rikanasubiza ibibazo byatumye rijyaho. Bifashe kumenya kandi imikorere n'imikoranire ya minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi n'abafatanyabikorwa ku bijyanye n'ibiteganywa mu ngingo ya 26. Cya gatatu, kumenya uko ibivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo ya 27 bishyirwa mu bikorwa. Icya kane, kumenya uko ibivugwa mu gika cya kabiri cy'ingingo ya 8 y'iteka rya minisitiri w'intebe nimero 112/03 ryo kuwa 19/06/2015 rigena imiterere n'imikorere bya komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi ikanagena ibigenerwa abayigize bishyirwa mu bikorwa. Kumenya igikorwa kugira ngo ibibazo biterwa n'ibidukikije byangizwa n'impunzi hirya no hino mu gihugu bikemuke, no kumenya ingamba zihari zo kubikumira
no kubikemura mu buryo burambye. Ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa by'ingamba u Rwanda rwiyemeje ku bijyanye no kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu, Komisiyo yifuje kumenya ingamba ya mbere igikorwa kugira ngo impunzi zifashwe kubona amahirwe y'imirimo no kuva mu bufasha butangirwa mu nkambi. Ingamba ya kabiri, kumenya ibyakozwe kugira impunzi ijana ku ijana zihabwe indangamuntu z'impunzi mu mpera z'umwaka 2018 nk'uko byari biteganijwe. Ingamba ya gatatu, bivuga ko ijana ku ijana by'abanyeshuri b'impunzi biga mu mashuri yisumbuye na 50 ku ijana ku banyeshuri biga mu mashuri abanza bazinjizwa muri gahunda y'igihugu y'uburezi mu mpera z'umwaka 2018. Ingamba ya kane yavugaga ko ijana ku ijana by'impunzi zituye mu mijyi zizigurira ubwishingizi bw'ubuzima mu mpera z'umwaka 2017. Ingamba ya gatanu ikaba gushyiraho uburyo bwo guhanahana amakuru, communication strategy, uzafasha mu bikorwa byo kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu. Nyakubahwa Vice Perezida, umutwe w'abadepite uyoboye inama, nyakubahwa Vice Perezida, abanyakubahwa badepite, mu ijambo rye Minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi yabwiye abagize komisiyo ku Rwanda rucumbikiye impunzi zigera ku 137,975 ziri mu miryango 37,344 ziganjemo Abanyekongo bagize 56% n'ibice 3%, n'Abarundi bari bagize 43% n'ibice 5%. Ku itariki twahuriyeho ya 18/3/2021 nk'uko nabivuze hejuru, impunzi 91% zicumbikiye mu nkambi esheshatu arizo Mahama, Kiziba, Gihembe, Nyabiheke, Kigeme na Mugombwa, naho 9% zituye mu mijyi cyane cyane Bugesera, Huye n'i Kigali. Imicungire y'impunzi mu Rwanda igendera ku masezerano mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono ndetse no ku mategeko anyuranye y'igihugu, harimo itegeko turimo tureba uko rishyirwa mu bikorwa, nimero 13/2014 ryo kwa 21/5/2014 ryerekeye impunzi, akabiteka rya Minisitiri w'Intebe nimero 112/03 ryo kwa 19/6/2015 rigena imiterere n'imikorere bya komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi, akaba n'amabwiriza ya Minisitiri nimero 02/06 yo kuwa mbere kwezi kwa gatandatu 2016 agenga imicungire y'impunzi n'inkambi z'impunzi. Leta y'u Rwanda ifatanije na UNHCR n'abafatanyabikorwa batandukanye bita ku mpunzi mu buzima bwazo bwa buri munsi. Ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 13/2014 ryo kuwa 21/5/2014 ryerekeye impunzi, Minisitiri yabwiye abagize komisiyo ko itegeko ryerekeye impunzi ryagiyeho mu rwego rwo gushyira mu bikorwa amasezerano mpuzamahanga yerekeye impunzi yashyiriweho umukono i Geneve kuwa 28 Nyakanga 1951, yemerewe gukurikizwa na Repubulika y'u Rwanda n'itegeko teka nimero 29/1979 yo kuwa 22/1979 yemejwe n'itegeko nimero 01/82 ryo kuwa 26/1992. Yakomeje ko avuga ko iri tegeko ryerekeye impunzi ryatanze ibisubizo by'ingenzi kuri ibi bikurikira: ibishingirwaho mu kwemerera uwahunze sitati y'ubuhunzi, uburenganzira bw'uwahawe sitati y'ubuhunzi, uko sitati y'ubuhunzi irangira, inshingano z'uwahawe sitati y'ubuhunzi mu Rwanda, n'ibisubizo birambye ku mpunzi. Mu bijyanye n'imikorere n'imikoranire ya Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi n'abafatanyabikorwa, Minisitiri yabwiye komisiyo ko Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ifitanye amasezerano n'imikoranire n'abafatanyabikorwa bagera kuri 15 hagendewe kuri serivisi impunzi zikenera mu nkambi umunsi ku wundi. Izo serivisi zirimo ubuvuzi, uburezi, kurengera abana, gufasha mu by'amategeko, amazi, isuku n'isukura, kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina,
ibikorwa byo kwiteza imbere no kwita ku bafite ubumuga. Buri mwaka Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ikorana n'abafatanya n'ibikorwa amasezerano y'imikoranire agendeye kuri serivisi zikenewe mu nkambi zinyuranye. Minisiteri ifite kandi abakozi mu nkambi bakurikirana buri gihe ishyirwa mu bikorwa by'ibyemeranijwe n'impande zose. Buri kwezi Minisiteri ihabwa raporo y'ibikorwa n'abafatanya bikorwa bayo. Iyo raporo ituma Minisiteri ikora isuzuma bikorwa buri mezi atandatu mu nkambi kugira ngo harebwe ibyagezweho hagaragaye imbogamizi zigashakirwa umuti hakiri kare. Ibyo bikorwa byose bikorwa ubufatanye na UNHCR. Yakuba Visi Perezida w'Umutwe w'Abadepite uyoboye inama, yakuba Visi Perezida abanyakuba Abadepite, ku bijyanye n'ibisubizo birambye ku mpunzi biteganywa n'ingingo mu ngingo ya 27 y'iri tegeko, Minisitiri yavuze ko ibisubizo birambye ku mpunzi biri mu byiciro bitatu bikurikira. Igisubizo cya mbere ni uguhunguka ku bushake. Impunzi yifuza gutaha ku bushake yegera Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi na UNHCR igahabwa amakuru yose akenewe kandi igafashwa muri iyo prosesi yose. Kuva muri Nzeri 2020 kugera ku munsi w'inama, impunzi z'Abarundi bagera ku 18,000 760 zari zimaze gufashwa gutaha ku bushake. Igisubizo cya kabiri kirambye ni ukwimukira mu kindi gihugu cy'amahanga. Kuri iki gisubizo UNHCR ikorana n'ibihugu byakira impunzi bakemeranya ku mubare w'abazatuzwa. Ubufatanye n'umuryango w'abibumbye wita kubimukira IOM n'izindi nzego, impunzi zifasha kwimukira muri ibyo bihugu. Kuva muri 2026 kugeza mu kuza muri 2020, impunzi zisaga 2023 zatuzwe mu bindi bihugu birimo Australia, Canada, Denmark, Norway, Sweden na USA. Igisubizo cya gatatu kirambye ni ugutuzwa mu gihugu cy'u Rwanda. Impunzi zifite amahitamo yo gutuzwa mu Rwanda, zikaba ababyifuza bakaba basaba n'ubwenegihugu cyangwa kuba umunyamahanga utuye mu Rwanda hakurikijwe amategeko abigenga. Kuva muri Mutarama 2018 kugeza ku munsi w'inama, impunzi 118 zavuye mu buhunzi zihabwa indangamuntu y'u Rwanda. Ku bijyanye n'imikorere ya komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi, Minisitiri yabwiye abagize komisiyo ko hashyizweho iteka rya Minisitiri w'Intebe nimero 112/03 ryo ku wa 19/06/2015 rigena imiterere n'imikorere by'iyo komite. Komite itanga ubuhunzi igizwe n'abantu 11 baturuka mu nzego zitandukanye z'igihugu, ikaba iterana kabiri mu gihembwe n'igihe cyose bibaye ngombwa, ikiga ku madosiye y'abasaba sitati y'ubuhunzi yaturutse mu rwego rushinzwe abinjira n'abasohoka. Urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka rufite ishami ryihariye rishinzwe impunzi, ibi bigatuma dosiye zihuta ku buryo kugeza igihe twaganiraga na nyakubahwa Minisitiri nta kibazo cyagaragaraga kijyanye n'abasabye sitati y'ubuhunzi ngo babe batarabona igisubizo. Kuva muri 2015 komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi yakiriye dosiye 72 z'impunzi 143 muri zo mpunzi 34 zahawe sitati y'ubuhunzi, 166 barayimwe, umwe yaragishakwaho amakuru naho babiri bari bataritabiriye ibazwa kugira ngo babone igisubizo muri dosiye yabo. Ku bijyanye no kumenya igikorwa kugira ngo ibibazo biterwa n'ibidukikije byangizwa n'impunzi hirya no hino mu gihugu bikemuke, no kumenya ingamba zo kubikumira no kubikemura mu buryo burambye, Minisitiri yavuze ko iyangirika ry'ibidukikije rigaragara mu nkambi z'impunzi no mu nkengero zazo riterwa n'amazi aturuka mu nkambi agatera imikoki n'isuri ku misozi. Iriyangirika kandi iterwa n'iyangirizwa ry'amashyamba hashaka ibicanwa cyangwa ibikoresho by'ubwubatsi. Kugira ngo iki kibazo gikumirwe ndetse gikemuke, hakorwa ibi bikurikira.
icya mbere minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi gufatanya na minisiteri y'ibidukikije n'izindi nzego bireba yakoze isesengura ku kibazo cy'ibidukikije mu nkambi muri rusange hatangwa inama ku cyakorwa mu gihe cya vuba n'ikirambye ndetse mu nama zatangiye gushyirwa mu bikorwa urugero hari imiryango 133 igizwe n'abantu 3728 yari mu nkambi ya Kigeme yimuriwe mu nkambi ya Mahama mu rwego rwo kugira ngo ubwo bucucike n'abashaka ibikoresho byangiza ibidukikije bugabanuke kandi igikorwa cyari kigikomeza hanaboneraho kuvuga ko no numvise n'amakuru muri iminsi ishize ko ari inkambi na ko ari impunzi zimuwe mu nkambi ya Gihembe zijyanwa mu nkambi ya Mahama kubera ko aho zari zitujwe mu karere ka Gicumbi ahanamye akaba haratumaga haboneka isuri cyane ibidukikije bikangirika ariko naho bari batuye byashyiraga ubuzima bw'izo mpunzi mu kaga igisubizo cya kabiri nuko abafatanyabikorwa bakomeza gukora imiyoboro itwara amazi kugira ngo adakomeza kwangiza ibidukikije mu nkambi icya gatatu minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ihagaritse kugura no gutanga inkwi ku mpunzi zose mu nkambi hatangizwa gahunda yo gutanga gazi ikoreshwa ikoreshwa mu nkambi ya Mahama no muri transit centers za Kijote Nyarushishi Gashora Gatore no muri internment camps za Ngoma na Gisovu mu nkambi zisigaye impunzi zihabwa amafaranga yo kugura ibicanwa mu gihe gishakishwa ubushobozi bwo kwageza ibicanwa bitangiza ibidukikije icya kane hatewe ibiti mu nkambi zose uko ari esheshatu no mu nkengero zazo ku buso bwa hegitari zisaga 210 mu mwaka wa 2016-2017 kandi nyakubahwa minisitiri avuga ko igikorwa gikomeza icya gatanu mu nkambi z'impunzi havanweho uburyo bwo kubakisha ibiti atangiza uburyo bwo gukoresha amatafari ya rukarakara kugira ngo akomeze kubungabungwa amashyamba yakubahwa visi perezida w'umutwe w'abadepite uyoboye inama yakubahwa visi perezida n'abanyakubahwa abadepite ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba u Rwanda rwiyemeje ku bijyanye no kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu minisitiri yagaragarije abagize komisiyo ibyagezweho kuri buri ngamba ku ngamba ya mbere yo gufasha impunzi kubona amahirwe y'imirimo no kuva mu bufasha butangirwa mu nkambi minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ku bufatanye na UNHCR iri kuvugurura iyi gahunda ikazagaragaza za steps kugira ngo nk'uko mwabibonye muri raporo irambuye ari imbonerahamwe yagiye igaragazwa ku cyagiye gikorwa kuri buri gikorwa hari nk'impunzi zitagihabwa ubufasha butangirwa mu nkambi byari bikinozwa ariko nk'impunzi zabonye imirimo zageraga ku 447 impunzi zitarabona akazi imibare yari igihegeranywa sectors z'imirimo impunzi zabonyemo akazi harimo uburezi harimo abarimu abakozi bo mu nzego z'ubuzima harimo abaganga n'abandi bakozi bo mu buzima abakora isuku imyuga inyuranye abakora serivisi muri mu nkambi z'impunzi abakora ubucuruzi n'indi mirimo impunzi zikoresha serivisi za banki kugeza icyo gihe zasagaga 72,000 impunzi zahawe amahugurwa mu rwego rwo kubafasha kwihangira imirimo cyane cyane gukora ubucuruzi zasagaga 11,000 umunsi twakoreyeho inama impunzi zahawe inama ku bijyanye no kubona amahirwe ku isoko ry'ubucuruzi nazo zasagaga 600,000 ku bijyanye n'ingamba ya kabiri yo gutanga indangamuntu ku mpunzi hari hamaze gutanga impunzi indangamuntu ku mpunzi zingana n'61,000 186 bikaba byari ku gipimo cya 77.4%. Impunzi zifite indangamuntu zihabwa serivisi nk'izihabwa abanyarwanda zirimo ubuvuzi serivisi za banki urusaba rwo gutwara imodoka n'ibindi imbogamizi zagaragaye mu gutanga indangamuntu y'impunzi ni imyirondoro yasangaga idahuye cyangwa ituzuye cyangwa se itanariyo bikaba byari bikomeje gukurikiranwa inzego z'imirimo nako inzego zirimo minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ikigo gishinzwe indangamuntu urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka zikomeza gukorana kugira ngo ibikenewe birebwe
n'igikorwa gikomeze kugenda neza. Kujyanye n'ingamba ya gatatu yo gushyira impunzi muri gahunda y'uburezi mu Rwanda, impunzi zose ziri mu kigero cyo kwiga zemerewe kujya mu ishuri. Impunzi kugeza icyo gihe zisaga 44,000 zigaga mu mashuri abanza n'ayisumbuye hirya no hino mu gihugu, zigakurikiza gahunda y'igihugu y'uburezi kandi zikigana na bagenzi babo b'Abanyarwanda. Impamvu zashingiweho mu kwinjiza muri gahunda y'igihugu y'uburezi 50% by'abanyeshuri b'impunzi mu mashuri abanza n'100% mu mashuri yisumbuye, ahanini byaterwaga n'ubushobozi bwo kwakira impunzi mu mashuri bwari buhari igihe imibare zitagetize bazihaga, kuko bashaka ko umubare w'abana bato bateganya ko umubare w'abana bato wagomba kuba ari munini kurusha uw'abakuru bagomba kujya kwiga mu mashuri yisumbuye. Ibyo ariko byatumye hongerwa ibikorwa remezo bituma 100% ari mu mashuri abanza n'100% mu mashuri yisumbuye abana bose bajyamo ndetse bakaba bigana n'Abanyarwanda. Umubare w'abanyeshuri b'impunzi muri buri nkambi mwawugejejweho muri raporo irambuye banyakubahwa. Iyo mibare kandi twabahaye irimo na detaye zigaragaza umubare w'abanyeshuri b'abakobwa n'uw'abahungu biga mu mashuri yisumbuye no mu mashuri abanza mu nkambi z'impunzi, umubare w'abanyeshuri ku cyumba cy'ishuri, umubare w'abanyeshuri ku mwarimu ufite impamyabumenyi, umubare w'abanyeshuri kuri mudasobwa n'umubare w'abanyeshuri bafatanya umusarani. Ku ngamba ya kane yerekeranye no gutanga ubwishingizi ku mpunzi zituye mu mujyi, 100% niyo target yari ihari. Mu rwego rwo kuyishyira mu bikorwa, Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ifatanije na RSSB na UNHCR basinyanye amasezerano y'imikoranire. Impunzi zose zituye mu mujyi zifite uburenganzira bwo kugira ubwisungane mu kwivuza mutuelle de santé. Kugeza igihe twahuraga, impunzi zisaga 900,000 zari zifite ubwishingizi mu kwivuza, bakaba baranganaga na 86.2%, kandi igikorwa cyari kigikomeza. Kujyanye n'ingamba ya gatanu yo gushyiraho uburyo bwo guhanahana amakuru bufasha mu bikorwa byo kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu, Minisitiri yabwiye abagize komisiyo ko hashyizweho uburyo bwo guhanahana amakuru bufasha mu bikorwa byo kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu. Mu biganiro impunzi zikorerwa no mu butumwa bunyuzwa mu bitangazamakuru butandukanye, impunzi zihabwa amakuru areba ubuzima bwazo ku ngingo zitandukanye, cyane cyane izirebana no kwigira no kongererwa ubushobozi. Hakozwe kandi ubukangurambaga butandukanye mu nkambi zose, impunzi zibutswe uburenganzira bwazo n'amahirwe ahari ku mirimo ibyara inyungu n'ingamba zihari zibinjiza mu buzima bw'igihugu. Hari igihe hakoreshwaga indangururamajwi n'ubundi buryo buri mu inama n'ibindi, cyangwa se za bulk SMS. Muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19, inama zihuza abantu benshi zitakorwa, hagiye hifashishwa ubundi buryo bwo guha impunzi amakuru zikeneye. Nyakubahwa Visi Perezida, umutwe w'abadepite uyoboye inama, nyakubahwa Visi Perezida, banyakubahwa badepite, mu gusoza, Minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi yabwiye abagize komisiyo ko Leta y'u Rwanda izakomeza gushyira mu bikorwa itegeko ryerekeye impunzi n'andi mategeko afasha mu micungire y'impunzi. Bazakomeza kandi gukora ibishoboka kufatanya na UNHCR kugira ngo serivisi n'ubufasha bihabwe impunzi birusheho gukorwa neza, hagamijwe kuzamura imibereho myiza yazo. Ikindi bakomeza gushyiramo imbaraga no gushyira mu bikorwa ibikubiye muri gahunda y'igihe kirekire yo gushyira impunzi muri gahunda z'ubuzima bw'igihugu no kurushaho kunoza imigendekere myiza y'iyi gahunda kugira ngo ingamba zashyizweho zigerweho. Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi izakomeza gukorana na Minisiteri y'ibidukikije n'izindi nzego bireba kugira ngo imiturire y'impunzi ijyane n'icyerekezo cy'imiturire mu Rwanda hanabungabungwa ibidukikije. Nyakubahwa Visi Perezida, umutwe w'abadepite uyoboye inama, nyakubahwa Visi Perezida, banyakubahwa abadepite, nongeye kubashimira umwanya mwaduhaye kugira ngo tubagezeho iyi raporo. Abangira ngo mbasabe kwemerera Visi Perezida wa komisiyo kubagezaho ko komisiyo ibona amakuru yahawe gushyirwa mu bikorwa ry'itegeko
numero 13/2014 ryo kuwa 21 kwa gatanu 2014 ryerekeye impunzi no kwishyirwa mu bikorwa by'ingamba Rwanda rwiyemeje kubijyana no kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu n'ibyo komisiyo izakomeza gukurikirana kandi nkaba mbasaba kuza kwemeza iyi raporo banyakubaho mubyemeye ya kwa vice president yabagezaho uko komisiyo ibona amakuru ko twasesenguye n'ibyo komisiyo izakomeza gukurikirana ijambo ni rya nyakubahwa vice president wa komisiyo ndabashimiye nyakubahwa vice president muyoboye inama nyakubahwa vice president nyakubahwa banyakubahwa abadepite bashimiye umwanya mumpaye kugira ngo mbagezeho ibyavuye mu isesengura ry'amakuru komisiyo yahawe kwishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ryerekeye impunzi nyuma rero yo gusesengura amakuru yahawe komisiyo yasanze itegeko nimero 13/2014 ryo kuwa 21 z'ukwa gatanu 2014 ryerekeye impunzi rishyirwa mu bikorwa kandi ritanga ibisubizo birambye ku bibazo byatumye rijyaho komisiyo yasanze imikoranire ya minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi n'abafatanyabikorwa ari myiza hashyizweho uburyo bwo kumenya no gukurikirana ibikorwa by'abafatanyabikorwa binyujijwe muri za raporo zitangwa ku buryo buhoraho komisiyo yasanze kandi byerekeye gushakira impunzi ibisubizo birambye nk'uko biteganywa mu gika cya mbere cy'ingingo ya 27 ya tegeko ryerekeye impunzi bishyirwa mu bikorwa bikaba bigaragazwa n'imibare minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi igirije kubageza komisiyo mwabonye muri raporo irambuye komisiyo kandi za komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi iteganywa n'iteka rya minisitiri w'intebe nimero 112/03 ryo kuwa 19/6/2015 rigena imiterere n'imikorere bya komite ishinzwe gutanga sitati y'ubuhunzi rikanagena ibigenerwa abayigize yagiyeho kandi iyi komite yagiyeho kandi yuzuza inshingano zayo uko bikwiye komisiyo kandi yasanze ingamba u Rwanda rwiyemeje ku bijyanye no kwinjiza impunzi mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu zishyirwa mu bikorwa ibi bigaragarira mu mibare minema yagejeje ku bagize komisiyo mwabonye muri raporo irambuye nyakubahwa vice president muyoboye inama nyakubahwa vice president banyakubahwa abadepite hari ibyo komisiyo ibona izakomeza gukurikirana akaba ari ibi bikurikije icya mbere komisiyo izakomeza gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba zijyanye no kugeza gazi mu nkambi na transit centers zose hirya no hino mu gihugu komisiyo izakomeza gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba zijyanye no kubungabunga ibidukikije mu nkambi zose no mu nkengero zazo izo ngamba zikaba zirimo gutera ibiti kuyobora amazi yaturuka mu nkambi no kurwanya isuri komisiyo kandi izakomeza gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga wa rya mbere no kumenya impinduka zizanwa nawe nyakubahwa vice president muyoboye inama nyakubahwa vice president banyakubahwa abadepite bashimiye umwanya mwari mumpaye murakoze murakoze turashimira nyakubahwa perezida wa komisiyo na nyakubahwa vice perezida wa komisiyo bunganiranye bakatugezaho iyi raporo hari rero abadepite bayisabaho ijambo nk'uko bigaragara hari abadepite batatu depite Habineza depite Mukayijore na depite Manirarura bakaba ari bayisaba ijambo ubwo ijambo rihawe depite Habineza nyakubahwa vice president kandi ukaba uyoboye inteko rusange ndabanza nshimire perezida wa komisiyo n'uwo bafatanyije kuri iyi raporo batugejejeho nziza ariko kandi nagira ngo ndetse ibyo basaba kudusobanurira kurushaho
hari amabwiriza ariho yuko impunzi iyo ziri mu nkambi zitagomba kuyisohokamo ngo zigere hanze yayo. Cya mbere nkaba numva aya mabwiriza abangamiye uburenganzira bwa muntu, uvuga ngo ziba zigomba kuba mu nkambi zikigunga zonyine. Noneho ibi bikaba bifite uko bigongana na gahunda yo kwiga, ko zigomba kwiga. Noneho nkibaza se iyo izo mpunzi zize zikarangiza, niba zifite ayo mashuri mu nkambi zikarangiza sekondari, zigomba kujya kuri universite, zizajya kujya kuri universite kwiga n'abandi banyeshuri mu gihe kandi amategeko ababuza ababwira ko bagomba kuguma mu nkambi gusa, batagomba kwivanga ahandi, ndetse ko zitemerewe no kugera mu mujyi. Ibyo nagira ngo abisobanure neza tumve uko bimeze, kuko bibangamiye uburenganzira bwa muntu. Hari ikindi kibazo mpagarutseho cy'uko abari mu nkambi hariya y'ibyumba yuko bahavuye kubera ko hari hatameze neza, ariko impunzi zitandukanye zagaragaje yuko zitabyishimiye ko hari zari hamaze imyaka 20 nta kibazo zari zifite. Yewe ndetse n'abaturage batuye mu karere ka Gicumbi nabo bavuga ko bahombye cyane kuba impunzi zigiye, ko bari bafitanye imikoranire myiza, ndetse hari n'ama business ubucuruzi bakoranaga abantu batandukanye bumva imyaka 20 bafitemo abakiriya benshi cyane. Ibyo byagaragaje abaturage bagaragaje yuko bashobora no kuzasubira inyuma mu bukungu kubera ko izo mpunzi bazitwaye. Noneho bigaragaza ziriya ngaruka zavuzweho ko arizo zatewe ko bahava nta shingiro zari zifite. Nari ngira ngo mudusobanurire neza, kubera ko ibigaragazwa n'ibyo mwavuze n'iyo baturage bavuga biratandukanye. Nari ngira ngo musoreze ku kibazo cy'umutekano mu nkambi, mwongere mutubwire uko biba bimeze, kuko mu minsi ishize tugeze kumva ko haba ibibazo mu nkambi zitandukanye, ndetse n'iyo nayo mvuze bigasaba inzego z'umutekano kuzamo no gukoresha imbaraga. Ibibazo by'umutekano bimeze bite mu nkambi zo, uko ziba zimeze, cyane cyane yuko twaje kumva yuko bamwe bajya bavamo bakajya kujya mu mitwe ya gisirikare mu bindi bihugu, ubu byaba bihagaze gute? Uyu mwashoboye kubisuzuma mukamenya ibyo ari byo? Nagira ngo mbashimire madamu vice perezidante uyoboye inama. Murakoze nyakubahwa. Ijambo rikurikira ni irya Depite Mukayijore. Murakoze nyakubahwa vice perezidante kumpa ijambo. Ndashimira komisiyo kuri raporo nziza batugejejeho. Nyakubahwa vice perezidante, ndagira ngo batubwire mu kuganira no mu gusesengura bakoze, iyo urebye rero itegeko ni ryo mu 2014, ubu tukaba turi mu 2021. Ndagira ngo mu kuganira no mu gusesengura barebye ko iri tegeko rimaze imyaka 7, ubwo ndagira ngo komisiyo bigaruka barabona ari kijyanye n'igihe. Ikindi nyakubahwa vice perezidante, ndumva mu mwaka w'2016 hari umuhigo igihugu cyacu cyasinye i New York ujyanye ko byibura impunzi zihari zagombye guhabwa ikarita ndangampunzi. Ubwo ndagira ngo batubwire ni ikibazo cy'amatsiko, mu kwa gusesengwa no mu kuganira komisiyo irabona ko uwo muhigo twasinye tuzabasha kuwesa. Ndagira ngo mbashimire. Murakoze. Murakoze nyakubahwa. Ijambo rikurikira ni irya Depite Manirarora. Ndabashimiye nyakubahwa Deputy Speaker, muyoboye sesiyo y'uyu munsi. Ndashimira abamaze kutugezaho raporo, uburyo batugejejeho raporo isobanutse kandi nkaba nyishyigikiye. Nkaba nifuza kubaza ikibazo kimwe cy'amatsiko. Nsoma iyi raporo, hari aho bagaragaje ko hari abasabye sitati y'ubuhunzi, bamwe barayihabwa abandi ntibayihabwa, hari n'ababuze kugira ngo bajye muri interview ngo bagishakishwa bagera kuri 2. Ngira ikibazo cy'amatsiko. Nyakubahwa Deputy Speaker, nifuza ku
kubaza ku bijyanye n'ibirebana n'abantu batagira stati. Mu mwaka w'2014 ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi batangije kampeni y'imyaka 10 yitwa 10 year global campaign ifite insanganyamatsiko igira iti I belong to end statelessness by the year 2024. Aha rero nyakubahwa Deputy Speaker nkaba nifuza kubaza aho u Rwanda rugeze rushyira mu bikorwa amasezerano rwashyizeho umukono yo kurangiza burundu ikibazo cy'abantu batagira stati cyane cyane bijyanye n'ibibazo by'abimukira kuko ntekereza ko wenda mu kuganira nk'aba bantu babuze ubwo bajya muri ba bantu batagira stati niba hari n'abandi bantu bari muri iki gihugu baba bameze gutyo nkaba rero nifuza kubaza niba hari ukuntu baba barabiganiriye igihe baganiraga na ministre akoze. Urakoze banyakubahwa amaze kugaragaza ibibazo byanyu n'aho mwifuza ko komisiyo isobanura kurushaho. Ijambo rero rihawe perezida wa komisiyo kugira ngo asubize ibibazo byabajijwe n'abadepite kuri lisite ya kabiri. Urakoze. Nyakubahwa perezida wa komisiyo ijambo ni iryanyu. Perezida wa komisiyo ijwi ntabwo turyumva ngira ngo muri muted. Ubwo ijambo twaba turihaye visi perezida wa komisiyo mu gihe nyakubahwa perezida wa komisiyo serivisi zaba zimufasha ikibazo tekinike yaba afite. Nyakubahwa visi perezida niwe w'inama jya muranyumva. Turakumva nyakubahwa. Murakoze nyakubahwa visi perezida muyoboye inama ku bibazo twabajijwe. Nyakubahwa visi perezida ndacyanyumva. Ndabona kompetanye ntazi mesaje nigaragaje. Wakongera ugatangira ijwi ryawe ryacitse. Muranyumva nyakubahwa visi perezida? Yego turakumva. Ndabashimiye nyakubahwa visi perezida. Nyakubahwa visi perezida ndumva ikibazo cya konekisiyo cyabyikemutse kuri nyakubahwa ceya. Ngira ngo twamusubize ijambo. Murakoze nyakubahwa visi perezida. Noneho muranyumva? Turakumva honorable. Nyakubahwa visi perezida wasubirana ijambo ukarikomeza kugeza igihe ikibazo kiri gukemukira. Murakoze nyakubahwa visi perezida kuba mumpaye ijambo. Ku bibazo twabajijwe na depite Habineza yavugaga amabwiriza yagiyeho abangamira uburenganzira bwa muntu, nagira ngo mvuge ko ubwo twaganiraga na minisitiri kuri iri tegeko ryerekeye impunzi twibanze cyane cyane ku ishyirwa mu bikorwa ryaryo. Ntabwo twigeze
tuganira kubyanye n'aya mabwiriza ariko nkeka ko ngerageje gusubiza uko giye umbyumva ngira ngo nta mabwiriza yabangamira uburenganzira bwa muntu yajyaho ahubwo ubwo byaterwa n'uko abo ayo mabwiriza areba babibona ariko mu kuganira na nyakubahwa ministre ntabwo kugeza tuvuga kubyanye n'aya mabwiriza kandi twumva ko nta n'amabwiriza ashobora kujyaho yabangamira uburenganzira bwa muntu ukijyanye ni kibazo cya kabiri yabajije ku impunzi zimwe mu nkambi ya Gihembe avuga ko hari abatarishimiye ko izo mpunzi zimuka zaba impunzi ubwazo ndetse n'abaturage bari baturanye nazo bavuga ko impamvu zituma zatumye bimurwa ndetse n'ubu bakimurwa zidafite ishingiro ibyo nkeka ko biterekeranye na ntaho bihuriye cyane cyane n'icyo komisiyo yari igamije ijya kuganira na ministre ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ryari itegeko ryerekeye impunzi ariko ngira ngo navuga uko mbyumva kwimura impunzi ahanini byari bishingiye ku kugira ngo harengerwe ibidukikije mu nkambi ya Gihembe kuba rero hari abatabyishimiye ubwo byaterwa n'imyumvire y'abantu ku giti cyabo ariko ubundi impunzi zimwe ku nyungu rusange zo kurengera ibidukikije ndetse no kurengera impunzi ubwazo kubera ko iyo ibidukikije byangiritse bishobora no gushyira mu kaga imibereho myiza y'impunzi harimo guhitanwa n'ibiza bishobora kubaho ko ibiza bishobora kuba byagira ingaruka ku miturire cyangwa se ku mibereho myiza y'impunzi kubera nyine ibidukikije byangiritse kuba rero hari abatarabyishimiye ndakeka ko ibyo byaterwa n'umuntu ku giti cye cyangwa se imibandire y'impunzi ubwazo ndetse zimwe na zimwe muri zo n'abari baturanye ariko ngira ngo cyari kigamijwe cyari ukurengera inyungu rusange ndetse no kurengera ibidukikije bigaragara ko byangirikaga kubera nyine ibikorwa bimwe na bimwe byari byarakorewe muri iyo nkambi byabangamiraga ibidukikije kuba rero zarimuwe ndakeka ko hari hagamijwe inyungu rusange naho iby'amarangamutima y'abantu nkeka ko atari byo byakwitabwaho cyane ku kibazo cya kabiri ku kibazo cya gatatu cya Depite Habineza ku kijyanye n'umutekano mu nkambi ndongera nsubiremo ko mu itegeko ryerekeye impunzi nta havugwa ibijyanye n'umutekano ariko nibaza ko muri rusange umutekano urinzwe ku buryo bushoboka bwose umutekano w'impunzi urinzwe haramutse haragize ikibazo kiba aho avuga ko yagiye abyumva nkeka ko inzego zibishinzwe zari ziri hafi ariko muri rusange nkeka ko nta kibazo cy'umutekano muke kiri mu nkambi z'impunzi ku kibazo cya Depite Mukayijore ku itegeko aravuga ko itegeko ryashyizweho muri 2014 rimaze imyaka irindwi riracyajyanye n'igihe nge navuga ko rikijyanye n'igihe kubera ko iby'itegeko ryari rigamije kugeraho ryagezweho ndetse hari n'ibikigerwaho navuga ko muri rusange iri tegeko rikijyanye n'igihe ndetse nta n'ibyo tugeze tuganiraho tubona haba ku ruhande rwacu ndetse no ku ruhande rwa minisiteri twavuga ko bitakijyanye n'igihe ndumva ari icyo yabazaga hanyuma ku bijyanye n'ikarita ndangamuntu y'impunzi amakuru twahawe n'uko ubwo twaganiraga na minisiteri ikigero cyo gutanga ikarita ndangamuntu cyari kigeze kuri 77% isaga gatoya ku ijana intego rero u Rwanda rwihaye bye nkaba nemeza ko izagerwaho ndetse na minisiteri yabitwijeje ku kijyanye na n'ikibazo Depite Annonce yatubajije
abahawe statut y'ubuhunzi bayihawe hakurikijwe ibigenderwaho abatarayihawe hagaragajwe impamvu kandi ngirango kugira ngo statut y'ubuhunzi itangwe hari ibigenderwaho ndetse n'ibigomba kuzuzwa n'ababisabwa numva statut y'ubuhunzi yarahawe abayigomba ndetse nk'uko mwabigaragarijwe imibare irabigaragaza iriya komite itanga statut y'ubuhunzi ikora neza kandi ndetse twagaragarijwe ko nta dosiye yigeze ikererwa ntabwo ndetse batubwiye ko nta iriya komite itigeze inakenera guterana mu buryo budasanzwe kubera ko amadosiye atari menshi ndetse n'igihe giteganywa kigaragaza iterana ryabo batugaragarije ko icyo gihe cyubahirijwe kandi amadosiye agiye yigwa mu buryo nta dosiye yakererewe kandi akiganwa ubushishozi. Nyakubahwa Visi Perezida muyoboye inama, nyakubahwa Visi Perezida bari kwa Depite, ndumva ari icyo nasubiza ku bibazo twabajijwe kuri lisite ya kabiri. Murakoze. Murakoze nyakubahwa kuri ibyo bisubizo muhaye ba nyakubahwa Depite bari babajije ibibazo. Kuri lisite ya gatatu rero hari umudepite usaba ijambo, Depite Rukuru rwa Byoma, ijambo ni iryanyu nyakubahwa. Murakoze madamu Vice Speaker, nagize ikibazo cy'umuriro mbona nabikoze ukundi kuri lisite ya mbere ya kabiri. Madamu Speaker, ndenda gutanga ubuhamya n'ubwiza bw'u Rwanda. Umuntu wabaye impunzi utarasohokaga mu nkambi twarajyanywe ahantu ngo tetumare, ubu iyo ubonye impunzi zimurwa ahantu kubera environmental risks bakajya gutuzwa ahantu heza, bakubaka amaduka, bagashyiramo amaduka, bakajya mu mashuri abegereye, nta kugenda kilometero 18 ugenda 18 ugaruka ukabona bakakuvurira aho ngaho nk'abaturage, ukajya mu mashuri meza nk'abaturage. Navuga ko ari ubudasa nko mu Rwanda. Niba hari ikintu ahubwo dukwiriye kuba praised, gusingizwa kuko mu bintu bya human rights u Rwanda rufite ubudasa kuko dutwara impunzi. Icyo kintu rwose najya ngo waranyuze mu byo twanyuzemo, dukwiriye ku nukwijya kara tuvuga tuti ubudasa bwacu ntaho butagaragara. Ikintu cya security, aho twabaga umuntu yabaga wabona insecure detail, ariko mu nkambi z'impunzi yoboherereje amategeko nk'impunzi angora nufite security nk'umunyarwanda muturanye. So navugaga ubudasa bw'u Rwanda dukwiriye gusingiza buri munsi. Murakoze. Murakoze nyakubahwa. Ijambo ni irya komisiyo, nyakubahwa perezida wa komisiyo, niba hari comment mufite ku bivuzwe na nyakubahwa Rukuru rwa Byoma. Ntabwo tubumva nyakubahwa. Nyakubahwa Visi Perezida muyoboye inama, nyakubahwa waciye atari bugufi nagira icyo mbivuga. Yego nyakubahwa Visi Perezida, mu mwanya bakimufasha ikibazo tekinike. Murakoze nyakubahwa Visi Perezida muyoboye inama, ngira ngo nyakubahwa Ruku ntabwo cyari ikibazo yabazaga, yari nk'amakuru yunganira ayo nari natanze ku bibazo byari byabajijwe, cyane cyane ku bibazo byari byabajijwe na
député Frank Habineza ku bijyanye n'amabwiriza tubahiriza uburenganzira bwa muntu ayo mabwiriza ntabwo ashobora kubaho amabwiriza byanze bikunze agomba ku guharanira ko uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa ayo ari yo yose rero ndumva ntayaza abangamira uburenganzira bwa muntu ikindi ni ku bijyanye no kurengera ibidukikije bya nagarutseho ndetse na honorable ruku rwa byoma yagarutseho byatumye impunzi zimurwa mu nkambi ya Gihembe zikwimirwa mu nkambi ya Mahama ndongera mbishimangira nk'uko honorable ruku yari abishimangiye nanone nuko mu by'ukuri kugira ngo izi mpunzi zimurwe hari hagamije imibereho yazo myiza ku nyungu rusange yazo ndetse n'inyungu rusange z'abaturiye iyo nkambi nyakubahwa vice president uyoboye inama ndumva icyo navuga nk'abakozi murakoze nyakubahwa nyakubahwa vice president abanyakubahwa abadepite tugeze rero mu mwanya wo kwakira raporo ya komisiyo ni umwanya wo gufata umwanzuro kuri iyi raporo abatayemera nibo babigaragaza bakandika muri chat ko batayemeye ndabona Depite Habineza avuga ko atayemeye ubwo agaragaje ko atemeye raporo baradushyiraho sisiteme ya vote tuyitorere badushyiremo sisiteme ya vote ubwo abayemeye baratora yego abandi nabo baratora uko babyumva murakoze badepite 51 nibo bemeye raporo ya komisiyo umudepite umwe niwe wayanze nta badepite bifashe kuri iyi raporo mu kwemeza iyi raporo imfabusa akaba ari eshatu nk'uko nabivuze turi abadepite 55 muri inteko rusange ubwo rero raporo ikaba yakiriwe ndabashimiye banyakubahwa nyakubahwa vice president banyakubahwa abadepite nagira ngo tujye ku ngingo ikurikiyeho yo kugezwaho raporo ishyirwa mu bikorwa by'itegeko ni 41 akarongo 2015 ryo kuwa 29 z'ukwezi kwa 8 2015 rijya n'imicungire y'ibiza nanone ndagira ngo nsabe perezida wa komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererano n'umutekano atugezeho raporo ya komisiyo nizere ko ikibazo yari afite tekinike cyakemutse bijambo ni ryanyu nyakubahwa perezida wa komisiyo abashimiye nyakubahwa vice perezida umutwe w'abadepite muyoboye inama muranyumva noneho turabumva neza nyakubahwa ndabashimiye nyakubahwa vice perezida umutwe w'abadepite ku mwanya muduhaye kugira ngo tubagezeho raporo ya komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererane n'umutekano
bishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 41 bar 2015 yo kwa 29 z'ukwa 8 2015 rigena imicungire y'ibiza. Nyakubahwa Vice-President umutwe w'abadepute uyoboye inama, nyakubahwa Vice-President abanyakubahwa badepute, Komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererane n'umutekano mu nshingano ifite harimo gukurikirana ibyerekeye imicungire y'ibiza n'ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko arebana n'inshingano zayo nk'uko biteganywa n'itegeko ngenga nimero 006/2017 ON yo kuwa 8/2018 igena imikorere y'umutwe w'abadepute mu ngingo ya 56 agace ka 4 M na R. Ni muri urwo rwego Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga ubutwererane n'umutekano yatumiye Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu rwego rwo kumenya ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ryavuzwe haruguru. Mu gusesengura ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 41/2015 ryo kuwa 29/8/2015 igena imicungire y'ibiza, Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga ubutwererane n'umutekano yashatse kumenya ibi bikurikira. Icya mbere, kumenya niba inzego z'imicungire y'ibiza zivugwa mu ngingo ya 7 y'itegeko ryavuzwe haruguru zuzuza inshingano zazo uko bikwiye. Abagize komisiyo basobanuriwe ko hashyizweho ku rwego rw'igihugu, urw'akarere n'urw'umurenge inzego zishinzwe kwita ku bikorwa byo gukumira, kugabanya ingaruka z'ibiza no gukurikirana ibikorwa by'ubutabazi bahuye nabyo. Urwego rw'igihugu hari komite y'imicungire y'ibiza na DIMAC, komite tekinike y'imicungire y'ibiza na DIMATEC, n'ihuriro ngishwanama ku micungire y'ibiza NPDM. Ku rwego rw'akarere hari komite y'imicungire y'ibiza DIDIMAC, naho ku rwego rw'umurenge hari komite y'imicungire y'ibiza SEDIMAC. Inzego zikora ku buryo buhoraho ibikorwa bijyanye no gukumira ibiza no kwita ku byagizeho ingaruka, kandi nyakubahwa Minisitiri yatubwiye ko zuzuza inshingano zazo uko bikwiye. Icya kabiri komisiyo yifuje kumenya ni icyegeranyo cy'ibimaze gukorwa mu gufata ubwishingizi ku nyubako rusange n'ahandi hantu hahurira abantu benshi n'ingamba zo kuzuza inshingano aho bitari byakorwa nk'uko biteganywa n'ingingo ya 4 y'itegeko ryavuzwe haruguru. Abagize komisiyo basobanuriye ko mu igenzura ryakozwe ahantu hatandukanye kuri zimwe mu nyubako n'ahantu hahurira abantu benshi hagera kuri 260 mu turere dutandukanye hirya no hino mu gihugu, basanze abafite ubwishingizi bagera kuri 56.2%, abatabufite bagirwa inama yo kubugura. Mu mujyi wa Kigali by'umwihariko byari bigeze kuri 92%, naho inyubako zikoreramo inzego za leta zose 100% zari zifite ubwishingizi. Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi yashishikarije ibigo bitanga ubwishingizi nabyo kugira uruhare mu gukangurira abantu ku giti cyabo n'ibigo gufata ubwishingizi kugira ngo iyi ntego igerweho. Imwe mu ngamba zihari yindi kandi ni ugukomeza kubikangurira abo bireba binyuze mu bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga, gushishikariza ibigo by'ubwishingizi kwegereza serivisi abazikeneye, gushyiraho no gutanga serivisi zidahenze kandi zinyuranye zireshya abazikeneye, no gushyiraho ingamba zituma abasabwa gufata ubwishingizi babyubahiriza biboroheye. Izindi ngamba zirimo nko gufatanya n'izindi nzego agakorwa igenzura rihoraho, gufungira abatabyitaho kuko ubwishingizi bufitiye akamaro ba nyiri ibikorwa ndetse n'abahabwa serivisi. Minisitiri yamenyesheje abagize komisiyo kandi ko abasabwa gushyira mu bikorwa ibivugwa muri iyi ngingo bagenda bumva akamaro ko gufata ubwishingizi, kuko iyo bagize igihombo kubera kutabufata babona akamaro ko kubugira bifite. Icya gatatu komisiyo yifuje ni ukumenya ibimaze gukorwa n'inzego bireba mu bijyanye no kubaka ubushobozi bw'abakozi ndetse n'abaturage mu micungire y'ibiza nk'uko biteganywa n'ingingo ya 16 y'iri tegeko. Minisitiri yasobanuriye abagize komisiyo ko bamaze gukorwa byinshi hifashishijwe ibitangazamakuru, hakaba haranashyizweho sisiteme yo guhana amakuru, disaster communication system,
kuva ku rwego rw'umurenge kugeza ku rwego rw'igihugu mu bindi byifashishwa bwa mbere y'icyorezo cya COVID-19 ni umuganda wategurwaga abaturage bagakora ibikorwa byo kurwanya isuri kubungabunga ibidukikije gufata ubutaka n'ibindi bikorwa ari nako basobanurirwa ibyerekeye imicungire y'ibiza hakorwa kandi ubukangurambaga y'itumba ryegereje ku by'abaturage bashobora kwikorera ubwabo nko gufata neza ibikorwa remezo nk'aho bakoresha imifuka y'imicanga mu gukumira isuri kugira ngo idasenya amateme no kuzirika ibisenge by'inzu batuyemo hashyizweho kandi amabwiriza yo kwirinda ibiza kwirinda inkongi z'umuriro n'inkuba Minisiteri yohereza mu turere buri mwaka amafaranga agenewe bimwe mu bikorwa byerekeye kwirinda no gukumira ibiza harimo kongerera ubumenyi abaturage n'ibindi bikorwa bikumira nko gufata amazi y'imvura kubaka umusingi w'amabuye n'ibindi bituma inyubako zikomera ubufatanye n'inzego zinyuranye hakozwe igenamigambi ku guhana guhangana n'ibiza bitandukanye disaster contingency plans n'imyiteguro n'imyitozo yo guhangana n'ibiza hanatangwa ibikoresho byafasha mu butabazi igihe ibiza byagwiririye abaturarwanda inzego zitandukanye kandi zikorana na minisiteri zahawe amahugurwa ku guhangana n'ibiza ibi bikaba bigikomeza ndetse n'abafatanyabikorwa barahuguwe abo ngabo twavugamo nk'abanyamadini kubera ko bashobora kwigisha abantu benshi icyarimwe kugira ngo bamenye uko bakwiriye kwirinda igihe batewe n'ibiza ikindi cyakozwe ni ukwigisha abakozi ba leta barimo abarimu ndetse no mu isomo rya General Studies kugeza bashyizwemo ibyerekeye imicungire y'ibiza kugira ngo abana batozwe kandi bakurane ubwo bumenyi icya kane komisiyo yifuje kumenya ni ukumenya niba minisiteri uturere imirenge n'izindi nzego zigira uruhare mu micungire y'ibiza zarashyizeho ububiko bw'ibikenerwa mu butabazi nk'uko biteganywa n'ingingo ya 17 y'iri tegeko abagize komisiyo basobanuriwe na minisitiri ko minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi yashyizeho ububiko 4 ahantu hatandukanye ariho mu mujyi wa Kigali Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba Musanze mu ntara y'Amajyaruguru na Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba muri ubu bubiko harimo ibikoresho bitandukanye bitari ibiribwa kuko ibiribwa ububiko bw'ibiribwa bucungwa na Minagri ikabitanga iyo bikenewe Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ikorana kandi n'abafatanyabikorwa nka Croix Rouge ifite ububiko bw'ibikoresho hirya no hino mu gihugu bikunganira ibiri muri buriya bubiko Minisiteri yashyizeho iyo haje ibitunguranye bikomeye nk'iruka ry'ibirunga hari n'abandi bafatanyabikorwa nka UNHCR UNICEF batanga ubushobozi bwunganira ububa buhari iyo hakeneye ubushobozi burenze ubwateganijwe Minisiteri ibimenyesha Leta ikabwongera kandi Minisiteri yatubwiye ko kugeza ubu bikorwa neza nta kibazo icya gatanu komisiyo yifuje kumenya niba inzego zose za Leta n'iz'abikorera ziteganya ingengo y'imari igenewe ikumira n'igabanyabukana ry'ibiza mu ngengo y'imari yazo kandi hagakurikiranwa uburyo bishyirwa mu bikorwa hashingiwe ku biteganywa n'ingingo ya 66 y'iri tegeko abagize komisiyo basobanuriwe ko ubusanzwe mu ngengo y'imari ya buri mwaka hategwamo ibikorwa bigamije gukumira no gucunga ibiza bimwe mu bikorwa byitabwaho ni nko kubaka ibikorwa remezo bifite ubudahangarwa kubungabunga ibidukikije kubungabunga ibyago by'imigezi gutuza abantu ahantu batabatera ibyago byo kwibasirwa n'ibiza ibikorwa by'ubuhinzi nko kongera ubuso buhingwa amaterasi y'indinganire n'ibindi Minisiteri n'izindi nzego zifatanya nayo kandi zihuza iteganyabikorwa zikajya inama ku byihutirwa byakirwa mu ngingo y'imari kugira ngo ibyerekeye gucunga ibiza bikorwe ku buryo burambye kandi buhuriyeho n'inzego zose Guverinoma kandi ikomeza gukorana n'abikorera n'abafatanyabikorwa abandi batandukanye mu kubashishikariza kumva uruhare rwabo mu guhangana n'ibiza bitewe n'ingengo y'imari idahagije usanga hari ibikorwa bitabonerwaga ingengo y'imari mu gihe cyatambutse ariko kuri ubu Minisitiri yatubwiye ko amikoro agenda aboneka uburyo ibyo bateganya gukora bigenda bikorwa niyo amafaranga yarangiye habaye byinshi bitateganijwe
leta ikora ibishoboka amafaranga akaboneka kandi bikagenda neza. Icya gatandatu, komisiyo yifuje kumenya impamvu iteka rya ministre w'intebe rigena imiterere n'imikorere by'ikigega cy'ingoboka mu gihe cy'ibiza ritarajyaho nk'uko biteganywa n'ingingo ya 38 y'iri tegeko. Ministre yasobanuye abagize komisiyo ko hashize igihe kinini ministeri ibiganiraho, ministeri ibikorwa by'ubutabazi ibiganiraho na Minecofin kugira ngo ishyirweho ry'iki kigega cy'ingoboka mu gihe cy'ibiza rishyirweho byitondewe byasesenguwe neza. Ministre yabwiye komisiyo ko hashyizweho itsinda ry'impuguke risuzuma ndetse ibyo ishyirwaho ry'ikigega yatwijeje ko bigeze mu cyiciro cyiza ku buryo mu gihe kitarambiranye iki kigega gishobora kuzatangira gukora. Hari hakirebwa uko hashyirwamo amafaranga abayashyiramo ndetse no kunoza imikorere yacyo kugira ngo kizajyeho gitangira gihita gitangira kuzuza inshingano. Icya karindwi, komisiyo yifuje kumenya niba itegeko ryarageze ku ntego rikanasubiza ibibazo byatumye rijyaho. Ministre yasubije ko muri rusange itegeko ryageze ku ntego ndetse ko n'ibitaragerwaho nk'ishyirwaho ry'iki kigega ko nicyo twasanze icyo kitarakorwa muri iri tegeko nabyo biri mu nzira nziza mu gihe cya vuba bizaba byashyizweho. Icya munani, komisiyo yifuje kumenya niba harabaye imbogamizi mu ishyirwa mu bikorwa ry'iri tegeko n'ingamba zashyizweho zo kuzikemura. Ministre yatugaragarije imbogamizi zirimo ko imbogamizi y'ingenzi bahura nayo mu gukumira ibiza no guhangana n'ingaruka zabyo ari ingengo y'imari idahagije. Ikindi yagaragaje nk'imbogamizi n'ubushobozi budahagije ku muturage bigaragazwa n'uko hari nk'aho umuturage yubakira inzu idakomeye ko bisabwa, imvura yagwa inshuro imwe inzu ikaba itembanywe n'imvura, bikaba rero biterwa n'ubushobozi buke bw'umuturage utafite amikoro yo kubaka inzu ikomeye. Imbogamizi ya gatatu ya kwa ministre yatubwiye nuko bamwe mu bikorera batitabira gufata ubwishingizi bw'inyubako uko bikwiriye, kuko hari abishyura umwaka umwe hakorwa igenzura bagasanga barabufashe, undi mwaka ukurikiyeho ugasanga ntibabyishyuye. Ibyo nabyo iyo bihuye n'ibibazo ingaruka zabyo ziba nyinshi kandi zari kugabanywa n'uko baba barafashe ubwo bwishingizi. Izi mbogamizi zose ministre yatugaragarije ingamba zashyizweho zo gukumira ibiza no kugabanya ingaruka zabyo. Ingamba ya mbere ni ukubungabunga ibidukikije n'ibikorwa remezo nko gutera amashyamba ku byogogo, kurwanya isuri ku misozi miremire, gusana ibikorwa remezo nk'imihanda, ibiraro n'ibindi. Ministre yamenyesheje komisiyo kandi ko leta ikomeza gushyira imbaraga muri gahunda zifasha kuzamura ubushobozi bw'abaturage kugira ngo amazu yubakwa abakomeye bihagije ku buryo adapfa gusenyuka igihe hatabaye ibiza bidasanzwe nk'uko byavuzwe hejuru, ndetse no gukomeza ubukangurambaga butuma abikorera bazamura imyumvire mu bijyanye no gufata ubwishingizi bakajya babufata uko bikwiriye kandi buri mwaka. Nyakubahwa Vice President w'umutwe w'abadepite uyoboye inama, nyakubahwa Vice President, nyakubahwa abadepite, abagize komisiyo bashimye amakuru n'ibisubizo bahawe ku bibazo byerekeye ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 41/2015 ryo kwa 29 z'ukwa 8/2015 igihe n'imicungire y'ibiza. Basanga hari byinshi byakozwe byari biteganijwe muri iri tegeko kandi bakabishima, ndetse bakaba baragaragarijwe n'ingamba zafashwe zizatuma ibitari byakorwa bigerwaho vuba. Nyuma yo gusesengura ishyirwa mu bikorwa ry'iri tegeko, komisiyo y'ububanyi n'amahanga yateguriye inteko rusange y'umutwe w'abadepite umushinga w'imyanzuro yazashyikirizwa guverinoma. Nyakubahwa Vice President w'umutwe w'abadepite uyoboye inama, muramutse mubyemeye mwatwemerera Vice President wa komisiyo kubagezaho umushinga w'imyanzuro, kandi nkaba nsaba yuko inteko rusange yaza kwemera iyi raporo. Ndabashimiye, murakoze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa komisiyo. Ubwo ijambo turihaye nyakubahwa Vice President kugira ngo atugezeho uwo mushinga w'imyanzuro.
Bashimiye kwa Visi Perezida mu biro y'inama nyakubahwa Visi Perezida banyakubahwa Depite murakoze kumpa umwanya kugira ngo mbagezeho umushinga w'imyanzuro komisiyo yifuza ko inteko rusange yashyigikira kugira ngo itegeko rigena imicungire y'ibiza rikomeze gushyirwa mu bikorwa umushinga w'imyanzuro uteye ku buryo bukurikira kuri ministeri kuri ministeri w'intebe kwihutisha gushyiraho iteka rigena imiterere n'imikorere by'ikigega cy'ingoboka mu gihe cy'ibiza nk'uko byateganyijwe mu ngingo ya 38 y'itegeko nimero 41 2015 yo kuwa 29 z'ukwa 8/2015 rigena imicungire y'ibiza umushinga w'imyanzuro kuri minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi kugaragariza inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ingamba zituma inyubako rusange zose n'ahantu hose hahurirwa n'abantu benshi zizajya zikorerwamo zifite ubwishingizi mu gihe kitarenze amezi 3 umutwe w'abadepite gusaba komisiyo ibishinzwe mu mutwe w'abadepite gukurikirana uko inzego zigira uruhare mu micungire y'ibiza zigenda zitegura zikanahabwa ingengo y'imari izifasha mu kuzuza izo nshingano zirimo no gushyiraho ububiko bw'ibikenerwa mu bikorwa by'ubutabazi nyakubahwa Visi Perezida muyoboye inama nyakubahwa Visi Perezida banyakubahwa abadepite muri make umushinga w'imyanzuro komisiyo isaba ko inteko rusange yashyigikira bashimiye umwanya mwari mumpaye kugira ngo mubagezeho murakoze urakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo na nyakubahwa visi perezida wa komisiyo mufatanije kutugezaho iyi raporo kuri lisite ya kabiri rero hakaba hari abadepite babiri bayisabaho ijambo depite Manirarora na depite Mukamana Elizabeth ubwo ijambo turihaye depite Manirarora urakoze nyakubahwa visi perezida njye nta kibazo nari nabajije ntabwo nashakaga ijambo nari nanditse ngaragaza yuko tutamwumvaga murakoze urakoze nyakubahwa ijambo ni irya depite Mukamana perezida w'intebe uyoboye inama y'uyu munsi kandi ndashimira komisiyo kuri raporo nziza itugejejeho ndetse n'imyanzuro ariko nkaba hari ikibazo nagira ngo nsobanuze ku mwanzuro wa mbere wahawe minisitiri w'intebe aho umusaba kwihutisha gushyiraho iteka rigena imiterere n'imikorere y'ikigega cy'ingoboka ariko wareba kuri uyu mwanzuro uko dutuwe twandika imyanzuro ugasanga nta gihe cyatanzwe ariko nanone nkagaruka ku bisobanuro komisiyo yahawe ku bijyana n'impamvu zatumye iri teka ritarashyirwaho cyane cyane ko bigaragara ko ryari ryanateguwe bikanagaragara ko ndetse mu bisobanuro twahawe ko mu gihe ryari rimaze gutegurwa hifujwe ko hakorwa ibiganiro hagati ya minisiteri ibishinzwe na minisiteri y'imari n'igenamigambi kugira ngo iri teka rizasohoke koko ari iteka riteguwe neza kugira ngo ribone uko rishyirwa mu bikorwa ikindi nanone cyasubijwe komisiyo bigaragara ko bagaragaje ko iri teka rizajyaho mu gihe cya vuba aha rero nkagaruka kuri uriya mwanzuro watanzwe nkagira ngo komisiyo insobanurire neza impamvu uriya mwanzuro watanzwe cyane cyane ko nta n'igihe kigaragara nyine uzashyirwa mu bikorwa kugira ngo komisiyo izanahite ivuga iti yenda izabona uko ivariwa aha nkabaza nti kuki uyu mwanzuro utahabwa komisiyo cyane cyane ko bigaragara ko nyine hari ibyakozwe noneho komisiyo igakomeza ikawukurikirana aho kugira ngo utangwe nta gihe
igisabwa ko waba ushyizwe mu bikorwa. Ndabashimiye nyakubahwa Visi Perezida, ndabashimiye, murakoze. Yakoze nyakubahwa. Ijambo turariha komisiyo kugira ngo isubize ikibazo cyabajijwe na nyakubahwa Depite Mukamana. Ijambo ni ryanyu nyakubahwa Perezida. Ndabashimiye nyakubahwa Visi Perezida, umuyoboye inama kumpa ijambo. Ndanashimira Honorable Mukamana Elizabeth ku kibazo atubajije kuri uyu mwanzuro wa mbere, umwanzuro wahawe nyakubahwa Minisitiri w'Intebe byerekeranye n'ishyirwaho ry'iki kigega, iteka ishyiraho igenimiterere n'imikorere by'ikigega cy'ingoboka mu gihe cy'ibiza nk'uko biteganywa mu ngingo ya 38 y'iri tegeko. Yibajije ko yatubajije ko mu bisobanuro twahawe babonye ryarateguwe, hanyuma akaza kubamo ibiganiro na Minisiteri y'imari kugira ngo binozwe. Ngira ngo iyo bategura iteka nk'iri niko bigenda, Minisiteri ibifite mu nshingano iraritegura ikagaragaza uko bizashyirwa mu bikorwa, ariko kubera ko ari ikigega gikenewemo ingengo y'imari ya Leta, yaba aho kizakorera, yaba abakozi n'uburyo kizacungwa, nta kuntu batavugana na Minisiteri ifite imari mu nshingano kugira ngo icyo kigega gikore gikurikije amabwiriza ndetse n'imicungire y'imari ya Leta nk'uko bigenda ku zindi nzego zose zikoresha imari ya Leta. Igisubizo rero baduhaye, twumvaga ko ari ibisanzwe ko Minisiteri bitegura ku buryo bwa tekinike, ariko noneho kuvuga ngo amafaranga azaboneka ryari, azashyirwa mwangahe, abafatanyabikorwa bagiye kuzanwa kugira ngo bafatanye na Leta, ibyo byose izo negotiation Minecofine igomba kubigiramo uruhare. Niyo mpamvu batubwiye ko bakorana n'iyo Minisiteri, bari mu biganiro kuri iriya tsinda ryashyizweho, kandi twe twumvaga byumvikana. Ku kibazo kindi yabajije atese umwanzuro udafite igihe, kubera iki mwawutanze? Nyakubahwa Visi Perezida uyoboye inama, banyakubahwa, uyu mwanzuro twawutanze twanze kuguma muri komisiyo kuko uteganywa n'ingingo y'itegeko, iteka ritari ryajyaho, kandi tubona ryararengeje igihe. Itegeko rimaze imyaka umwaka wa gatanu uruzuye, wa gatandatu hafi. Twumvaga ukwiriye kuba umwanzuro ureba urwego rwagomba gushyiraho ririya teka, tukaba rero tutaratanze igihe bitewe n'ibiganiro twagiranye na Minisitiri, tukareba iki gihe turimo nk'igihugu cya COVID, ahari priorite nyinshi z'igihugu zo gushaka inkingo, zo gushaka uburyo abarwaye iki cyorezo bakwitabwaho, batwemereye ko nabo ubwabo bibahangayikishije, ko igihe bizaba bishobotse cya vuba iri teka rizashyirwaho, hanyuma twanga gutanga igihe kubera iyo mpamvu, kubera ko twabonaga ibisabwa Leta ari nayo dusaba gushyiraho ikigega gikeneye ingengo y'imari, tukabona kubaha igihe bishobora kugaragaza nk'aho twebwe ubwacu tutabona ibindi Leta naho ikura n'ibyo igomba gukora ari byinshi, none tukabona hari bije byihutirwa kandi bigwiririye, hari n'ibindi bishobora kuba byarakerewe nako ntibishobora byarakerewe bitewe n'iki cyorezo. Niyo mpamvu rero banyakubahwa uyu mwanzuro twawurekeye Minisitiri w'Intebe, kuko niwe ugomba gushyiraho iri teka, kandi rigomba kujya cyose itegeko rigihari rigikurikizwa, iri teka rigomba kujyaho, hanyuma tukaba tutarashyizeho igihe kubera izo mpamvu nagaragarije. Ndabashimiye nyakubahwa Visi Perezida muyoboye inama. Bakoze nyakubahwa kuri ibyo bisobanuro muhaye abadepite bari babajije kuri ibi bibazo. Kuri lisiti ya gatatu dufite undi mudepite wasabye ijambo, Depite Ndagijimana, ubwo ijambo ni iryawe nyakubahwa. Murakoze nyakubahwa Madamu Visi Perezidante uyoboye inama, kumpa ijambo. Njyewe ni ikibazo mfite ku mwanzuro wa kabiri,
ntekereza ko utakwiye kujyamo kuko ntabwo uranozwa neza. Icya mbere aho nshingira ni ahangaha, ngo inyubako rusange zose, amashuri yose mu Rwanda ni inyubako rusange zihuriramo abantu. Ntabwo muri raporo bavuze ko byibuze inyubako rusange zifite umubare uyu n'uyu, ntaho bazivuze. Ni ukuvuga ko rero tuvuze inyubako rusange, amashuri nayo ni inyubako rusange, kandi murebe amashuri dufite yaba yigenga yaba iki, sinzi ko ayo mashuri yose tuzashyira mu bwishingizi. Icyo ni ikibazo cya mbere. Hari n'ahandi bavuze ngo ahantu hahurirwa n'abantu benshi, ahantu hahurirwa n'abantu benshi ketse nkeka aho tubona twebwe twidentifiye hashobora kuba hafite hateza ibibazo, kuko no ku bibuga hahurira abantu benshi. Aho hantu naho tugomba kujya dushyira tuhashyira mu bwishingizi, nabyo ni ikibazo, kuko ibibuga by'imikino hahurira abantu benshi, wenda kuri stade ishobora kuba yewe no mu isoko hahurira abantu benshi. Numvaga rero jyewe uyu mwanzuro wagombye kubanza ukaba ufite ukuntu wa determine izi nyubako rusange muri koro ya raporo yayo, kugira ngo nyakubahwa Ndagijimana ntabwo tukumva. Ugomba kuba agize turagerageza. Yego, nari ndi kuvuga ngo twakabaye muri raporo twaravuze inyubako rusange ziri concerned, hanyuma tugashyiraho n'ahantu hahurirwa n'abantu benshi naho harebwa n'ibi ngibi, kugira ngo naduhe ingamba mu by'ukuri tumuhaye nk'ikintu kimeze nka chèque en blanc. Murakoze. Murakoze nyakubahwa. Ijambo ni irya komisiyo kugira ngo isubize Depite Ndagijimana. Ndabashimiye nyakubahwa Visi Perezidante w'umutwe w'abadepite muyoboye inama kuba mumpaye ijambo kugira ngo nsubize ibibazo bibajijwe na nyakubahwa Ndagijimana. Ndanamushimira nawe n'ibibazo yabajije kuko bigaragaza ko yasomye raporo akanasesengura. Ku kibazo cya mbere yabajije ubwishingizi ku nyubako rusange avugamo n'amashuri, kandi avuga ko amashuri ari menshi, ko kuyashyira mu bwishingizi bitoroshye. Nyakubahwa Visi Perezida uyoboye inama, nyakubahwa Visi Perezida, nyakubahwa Abadepite, twebwe tureba uyu mwanzuro twahishingiye ku bikubiye mu ngingo y'itegeko ya cumi, ingingo ya 14 y'iri tegeko, ko inyubako rusange n'ahandi hantu hahurirwa n'abantu benshi bigomba gufatirwa ubwishingizi kugira ngo bizabashe kwishyurwa mu gihe byangijwe n'ibiza. Iyi statement ni ku ingingo y'itegeko imeze, kandi itegeko twararitoye kubera ko twarituye rigomba no gushyirwa mu bikorwa. Igihe barishyira mu bikorwa basanze hari ingorane zirimo bagaruka barigarura rikaba ryavugururwa. Ariko ngarutse ku kijyana n'amashuri cyane cyane banyakubahwa, amashuri ni menshi koko ariko yigiramo abana bacu. Ari amashuri hari ingamba zafashwe, amashuri yose yashyizweho imirindankuba. Ibyo byarakozwe kugira ngo abana bige bafite umutekano igihe imvura yaguye. Gufatirwa ubwishingizi ubwabyo ntabwo ntekereza ko ari ikiguzi gikomeye cyane, kuko n'inyubako dutuyemo natwe ubwacu hari ubwishingizi dufata. Ntabwo ntekereza ko byaba bigoye kuko byaje no mu kiguzi cya Minerivare cyangwa Leta ikareba uko ibindi bigenza. Ariko ntabwo twavuga ngo amashuri ni menshi tuyime ubwishingizi n'abana bacu, imvura iguye igasenya ishuri umwana akagwamo biragenda bite? Hari ubwishingizi uwo mwana umubyeyi umuryango wakunganirwa, ariko hakaba n'ubwo bwishingizi package yafatwa ku buryo haba n'uburyo Leta yakunganirwa n'abatanga ubwishingizi ku buryo no kongera gusana izo nyubako
byakoroha aha rero kubera ko biri mu itegeko twumvaga dukwiriye kubasaba kuduha ingamba zihari kugira ngo ibikubiye muri ingingo y'itegeko yubahirizwe hanyuma ahantu henshi nako ahandi hahurira abantu benshi barimo izo nyubako n'ahandi hantu nkuko nabivuze nyako wa vice president yobo inama ingingo uko twabivuze niko ingingo imeze aha rero mu kureba ahantu hahurira abantu benshi za stade ubwayo n'inyubako hari ibibuga by'imikino bashatse ubwishingizi ntabwo byabura gukorwa kubera ko ubwishingizi buba bufite packages zitandukanye bitewe n'ibikorwa bikorerwa ahantu bitewe n'igihe bihakorerwa bitewe na risque zihari ibyo ishyirwa mu bikorwa rishobora kuvuga ngo nibajya kubisuzuma uyu mwanzuro ubwawo nibajya kushyira mu bikorwa nk'uko twabubahaye bo bazaza batubwire bati mu ngamba mwadusabye twasanze muri amezi atatu nibakora isesengura bazatugaragariza ngo aho hantu hangana hate bagiye kubishyira mu gihe kihe kugira ngo ibikubiye muri iri tegeko byubahirizwe kuko twebwe ibyo tureba ni ingingo y'itegeko kuko iyo yanditse ntabwo statement ari ya komisiyo ndabashimiye nyakubahwa vice president uyoboye inama murakoze nyakubahwa president wa komisiyo ubisobanuro n'ibisubizo mutanze nyakubahwa vice president banyakubahwa abadepite tugeze rero mu mwanya wo gufata umwanzuro wo kwakira raporo ya komisiyo ubwo abatayemera nibo babigaragaza bandika muri chat batayemeye ndabona nta ugaragaza batayemeye ubwo raporo ya komisiyo tuyakiriye ku bwumvikane busesuye nakoze banyakubahwa abadepite ndagira ngo muri uyu mwanya rero dushimire komisiyo umurimo mwiza yadukoreye uburyo yadusesenguriye izi raporo kandi namwe mwese mbashimire umurimo mwiza turangije nyakubahwa vice president banyakubahwa badepite ndagira ngo noneho ubwo ibyari ku murongo w'ibyigwa byose tubirangije dusoze gahunda y'inteko rusange y'ubutaha n'ejo kwa gatatu tariki ya 13 Ukwakira 2021 8:00 kuri gahunda hakaba hariho kugezwaho raporo za komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside izo raporo akaba ari raporo zikurikira raporo y'igenzura ry'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko nimero 71 2018 yo kwa 31 z'ukwa 8/2018 yerekeye kurengera umwana na raporo y'isesengura rya politiki y'ubutabera ku bana urakoze na hejuru